oya ko njya kuvuga ibyo bintu ntabwo nuvuga ibyo bintu ngero mabukwe wanjye ashaka nazo ubukwe na data bukwe namwoza kwege kureba intuza baby no se abashaje bayanga uyu umuntu ari umusaza ameze nk'umwana no se aba yambara dayipa ntamuhindurira ubwo se urwaye ntabwo kumwambika dayipa ntabwo nayo guhindurira angiye ntari binge nawe urwaye umukecuru nyine ubwo se urwaye mama wanjye ntabwo guhindurira mama wanjye zaki mubasa Hey guys! Welcome back on Part 2 TV show! Today, nubwamenywa twaduhagaze. Nuko tureba. Abantu bari bazi ngo Part 2 ni mugufiya undi muremure. Warago. Anyway, turabasuhuje. Suhuza abantu. Turabasuhuje, turabakunda cyane muri ku mutima. Niba rugambiragira ngaha ikaze mu muryango mugari w'abantu bakora bari yambariye agasenge karakweduka urazanye ukambara nyemo nakageze nka anyway turabakunda cyane uyu munsi bwamenywa turaduhagaze n'ubwa mbere tugiye kubabyinira tugiye kubahereza agashow tugiye kubahereza vlog mwebwe babyitwaye mu rugo mu biki n'ibiki rero ni vlog kuko ni ibintu bya buri munsi tugomba gukora kugira ngo turuhure mudamu wanjye akunda imiziki akiraruhura mu rwego iyo yasaze imiziki itimufasha ubwo nasaze ahubwo iyo mbabaye ujye wabaza kunyikiza oya nyine hari iyo nyine music akaziki kajya kamufasha fresh rero nabaginde n'utuguru twabyiye mukanya naza gukorera massage wagira ngo ega dore kicyabisha kuraki dore manzo wicaye tubwira abantu bashoboye kukibona barakubwiye ngo nuko azajya wishura witumbura haguruka wicara neza turebe please ni siporo ndi gukoresha umva ndakwiyamye ni nka gutya aha ongera wicare ongera nicare nakwidumbura akuzi ko bivunye mari bwaro hasi okay icara nyine nakwidumbura ndagira gutya abantu bamubujije muranduhije mani niyo fresh rero uyu munsi tugiye kubahereza vlog ukuntu biba byitwaye wenda ni vlog y'akazi ke ariko y'akazi kinye ukuntu tuba turi guceka akazi ki sometimes iyo tuba twibereye mu rugo sigara ariko ni byiza kenshi freak abenshi usanga singo nta nubwo ari byiza mani ugasanga kapo nk'abantu bashakanye hanze kuri kuba kapo nk'abantu bashakanye cyangwa ugasanga free time zabo umugabo yicaye umugore cyangwa basara muri telefone mwese muri telefone mujye mushaka utuntu telefone mwakora kugira ngo ubuzima bworohe sibyo ngiye nkunda imiziki no guceza ariko ntabwo nzi guceza ntabyo guceza bigira ngo ni ndera abana twatundi bajya bashira mu bishimbo kugira inyoni zitaturya tujya turi kwizunguza gutya iyo muyabuje umugore wanyene gutya ajya yigira gato bakwitira makadomo manzu babwire ko bakunda turabakunda abantu benshi bari baravuze ati madamu Pachu wasanga yarabyaye bari kutwandikira muri comment ntabwo yabyaye niyo mpamvu ahubwo mandi kumukoresha ka sport rimwe na rimwe muri uturenge tukuntu twabandi kujya nshinga muri rutoki rugatebera abantu babisobanukiye baraza kunyandikira muri comment ati iyo biri gutebera bya bimeze bite nasuboneye ngo namazi abagiyemo wasanga bambye ngo nyirambara bya complexion so ko biramba nisoje byamba arurate bitutaye kirungi cyarabyibushe ziko zine yambara nimero 10 anyway ntabwo ndabyara ndahumeka cyane kadukubitamo akazi kirere dushiramo Knowless umuhanzi wita Knowless iyi ndirimbo ntabwo niba ikansaringa
tuzashira ako nasi yakera siko barenda bana yakangada ego ariko umudamu wanje aramukunda sha akunda Knowless uzi indirimbo nakundaga se turi long distance ani ngo ese nawe ujye nkumbura ese nawe ujye njye ndakurusha nandakurusha okay riko ese nawe ngo ujye nkumbura witse ndahano batagusa okay go ahead ese nawe uri bitotsi mwamenye ibice bikajya mbahereza indirimbo komeza ngiye nganyeretse ngiye kuri ibice kimwe nawe uraza kunyishura ese nawe ujye nkumbura ese nawe uri bitotsi ngiye bimbaho kubukumburi babari batagusa uzwo baragusha muri ribu bakagufunga mbani polisi bro wagada bade indirimbo yende kuyi ariko ngiye ndiko nyikunda kumva se indirimbo yose ndayirangije ngaho nawe ngurusha ngiye n'umunyera ngo kandi n'umurara baga muri korara rubizi banye nuko akora se nabara bishobo nitamo amatagagira nabi gukumbuye bimwe bibi muradegereje umusuzaza mubone ndakosa kurusha yakora neza turimbo twazamane waruri he kera hose abo ari nuza ari bora yabo yo ya Knowless na Safi nakunze numvaga izo ndirimbo ngo oya sindumukara naundi iyo ntaza kubona umukara arabajama baganye batwica sinzi nta bantu bajya bikora maramenye kumweru baho iyo ntaza kuyobagurika simbanarahuye n'umuyobozi no ndagatajya kumusubiza uretse nye ubugiye ndi kuba Safi wowe Knowless oya sindumukara kandi ngewe sindi n'umweru anyway mureka tubabyinire ariko ntimunseke please muri commentaire muzameze like ko nzi kubyina
Ubona ko yarushe sinzi ari kunyicira mudu. Mari imbaraga zanjye zigarukiye. Imbaraga ze zigarukiye no kugira ntaga kecuru kanje ni gahoro gahoro. Tekiriza idamba bari. Abantu badukunda bya buri munsi byibuza uzajya uhora wisekera kubera ko iyi si nudaseka rero wamenye. Wowe uriko tureba. Iyi si ni nudaseka bizakurangira. Sebe. Yeah. Life is too short to be unhappy. Oh, mugongo wanjye shaho nanjye mugongo. Mugongo ushwe abantu. Ntabwo ukoze akazi. Akazi ameze ngashize. Wow, asigaye nyimi nuza sha. Anyima telekomande, ni telekomande. Tazavuga ibi. Anyway, ubuzima ni butoya aho kugira ngo ugifate umwanya n'umugore wawe mwamufite n'abana kugira bimeze kose. Ngo free time banye mugiye muri telefone uvuye mu kazi none tukireze nta business uri gukina kuri telefone uri guscrolla kuri social media ujye create ngo activity mwakora nyine turi fan no what's going on wowe turi kureba uzajya ushaka ikintu byibura by'abantu sibyo nyine ujye ushaka activity wakora nyine n'umuryango wawe hari abakunda kubyina hari abakunda gukina game nyine hari utuntu mwakora mu nzu kabisa hari ibintu byinshi mwakora bishobora gutuma byibura wowe n'umufasha wawe wowe n'umugabo wawe binarungura mutwe wagize umunsi nyine mwari muremure wenda uri mu kazi umunsi wose ego niba unaniwe kuryama birakenewe ariko mu gihe free time yanyu cyangwa na watching movie mureba n'agafilime ahazwa none ndetse nkwereke sibyo aba ari byiza ko kurebana movie ahubwo ikintu cya mbere kambaza abantu hano sibyo ujya wibuka kuganira n'umugabo wawe cyari ukundeba gutya cyamenye ibindeba hari abantu babaho ndi gushasha ushyikibuno hari abantu babaho sibyo ugasanga undwikira ibintu nazi ibintu biri inyuma ibintu ndabitwika biri inyuma ako mbuze n'ikibuno bitwitse sana kibazo ako ni ibintu byanye bitwitse kari bitwitse nawe kandi uretse mubazo ubundi bitwitse bizanye tovuga bitwitse bikava byagenda twabatoye yego mwana we cyabata wawukana batagenda oya pe ntabihari hari uno nyuma bigata bigenda kandi twashakanye Yesu de kuburwaje bwaba kandi twarashakanye ubifite reka tukomeze tubwira abantu kuri pacu abari kubyira wasabaye bazujya kuvuga yenda ndi kubivuga wowe n'umufasha wawe ujye ushaka umwanya imyaka yose waba ufite akenshi dare yuko tureba turi urubyiruko turicyafite ako kanya ndakuganira ariko byibuza uzashake akanya uzarebe impamvu abantu bagiteretana baba bakundana cyane cyane nuko yako bafata akanya kanini ko kuganira sibyo akone turacya dating no nyine ufata umwanya na umusanzu musohoke muruke mu mutwe nyine cyangwa no se tuwe mu rugero urugo harige nyine wenda icyumwe kiba kiri busy ugasanga nko mu cyumwe urukamo iminsi ibiri gusa ntabwo tuvuze ngo ni bya buri munsi hako mufite kucyo maganiro wenda icyumwe cyakuntu cyagenze ukaramutse kumukunda uzwara igihe ushobora kumara umaranye n'umugore wawe uno mwaka wose ukaba waratangiye kuva mu kwa mbere tugeze mu kwa kabiri kwa gatatu kwenda kugeramo utarabyira umugore wawe kumukunda ko ari mwiza abagore dukunda compliment mfite umugore mwiza dukunda compliment cyane cyane uzi ibyo n'umuntu ukunda bumva nk'imbwiye ngo usa neza wambaye neza ngo ni mwiza niyo nahura n'umuntu akanuka ibintu bishize byose nkaho ndagutu abantu barutse ku babyeyi natanumva ari gucurangira abahetsi siko yari gucurangira abahetsi ya rero abantu bose bari kuri Patreon nzi neza ko mwese mufite umutima mwiza ibyo tubabwira rimwe na rimwe ari gihe tubabwira utuntu tw'ubwenge cyangwa twababwira ibintu byo gusetsa bari kugira ngo niba uri muri mood itameze fresh cyangwa tukabazanira abarumuna bacu bashiki bacu bakabasetsa nizere ko mwanyuzwe tuzabagarura bose cyarimwe none babatemo sha bajye bakiyana n'umuntu wavuze ngo munyemo wamagara ngo bakina udukino bakunda guceza bakunda kubyina hano nzabazana dupinze si bari kundeba hano bajya bareba ibiganiro nzabazana dupinze ariko nzabarusha
umugore wanyu nyamubyinisha iminota 2 akabararusha man umenye ko niri mu kazi umunsi wose akoza amasaha afite n'akandi kazi hano ko kurema umuntu nanone hari mfite bihagije kandi saving imbaraga mbabarira nimba ndi gupushinga uzamfasha nzagufasha umugongo wasanga uzirinya nzinya hari umuntu warugiye kwirinya ubashaka ko nzinya kandi warike muri commentaire turabizi tubiziranye erekeje umugore w'umugore yapushe narapushinga twamugana ushobora no gupushinga akaba ari ngewe ndakuri wose yapushe narapushinga nzabona iminsi nari kurya ntazapushinga nayo ngatashaka ariko barangiye ntabyo ibintu byanabikora wari nka mama ngo ajya kubyara agatinya kurya kugira adapusha nyina akura number 2 ariko ngiye nakwiriye ndashaka nkabikora Tonzi cyaza abaganga uswa kubyara ufite inzara it's okay it's part of the job waje kuguhera Musi ngiye sinyamanagura abana nawe ugiye ububana nese nk'umurwaje ari umuntu nabyiye kera abantu bajyaga mu mahanga sibyo kwabaga tuzi ko bajya guheha abakecuru urumva koza imbwa ariko nta muntu ndabona ari koza imbwa uyitunze ari ya kekariya uziko kera ari abantu benshi bashaka kujya mu mahanga koza abakecuru kazi njyana umuntu nabyiye ati nzagushakira akazi ko koza abakecuru ngo kwa general Yesu hose na bro ni job iryoshe kazi kanoroha cyane nta kazi koroshye abiza abantu bate najya muri company yize niko kazi nakoze nkirangiza hasi yarabogeje aranaboza we nakoraga muri nursing home so muri nursing home irabe buri toma nursing home byagenze ukajya uboza abakecuru no I mean you gotta give them nese nkuko mama agakene ubufasha bose babimukorera mama nese mama ari umukecuru ufite kumwita ntabwo amoza iki kibazo ntabwo nagisubiza mba mubwire nese mama kwa washaje uyiseka baby mama kwa washaje akugira umujyane kwa abantu baba muri nursing home nuko family zabo zaziri busy nta muntu mwanya kubita afasha ama nursing home none nka mama kwa washaje ukiri umusore wamujyana muri nursing home cyangwa wamwitaho nguki mama kwa washaje ndeka nyikubaze oya ntari ndetse ngubwiye genda kwa mama kwa washaje wamujyana muri nursing home cyangwa wamwitaho si wabuhari se nyine namuzana mu rugo ukajya nyine ukamwitaho ndikoza wowe ari wowe ufite kubikora ntabwo amwitaho namwitaho ariko ntabwo amwoza shawa oye kongera kuvuga ibyo bintu ntabwo nuvuga ibyo bintu ngero mabukwe wanjye ashaka nawe so bukwe na data bukwe namwoza kwebye kureba intuza baby nose abashaje bayanga uyu umuntu ari umusaza ameze nk'umwana nose kaba yambara dayipa ntamuhindurira ubwo se urwaye hava ku mwami kadayipa ntabwo nayo guhindurira ngiye ntari ngiye nawe urwaye umukecuru nyine ubwo se urwaye mama wanjye ntabwo aguhindurira mama wanjye zaki mubasa ariko se abantu uko imana izatubeze oya reka nze mubwire bana bwe abantu bari kwipacu byazimye biri kuvuga reka badusubize sibyo ugiye kwandika muri comment sibyo uri umugabo sibyo ntabwo ari ikibazo aribyo nta bro hari ibintu nyine bibaho sibyo wenda bitewe n'umuco wacu come on that's what I hate your mind is umuco wanyu ni iki umuco ni iki no umuco ni iki what is culture umuco ni iki akubiri ngombwa nyine none uri umuganga ugasanga ari wowe ugomba kumwitaho niyo ubikora nyine nk'inshingano z'umuganga nose namba mbikora undi muntu ntazi gute ntabikora databukwe wanjye abikora mama rero kimwe ko nawe uramutse urwaye tuvuye nk'urugero ukarwara nagiye nko kubyara mama wanjye yakoze akawukorera isuku yose exact nawe kandi wabimukorera ashaje akugira umujyane muri ndemba mubwiretse wewe kujya umbaza ibibazo bikomeye ntabwo bikomeye ahubwo n'ukugora ibintu kamubwira ikintu kamubwira sibyo akura nanduhije ahubwo ndakaruhije gukora siporo uri kuvuga siporo kuvuga ubanza nyine barubiye umani zitanu bafite kabisa come on uziko wari umuntu ntago ndavuga ndetse mubaza ikibazo kimwe urabona hari ibintu bijya bibaho wenda ugasanga kwa muganga ari kwigisha ati abantu batakebwe gukebwa nyine batasiramu wenda mu rwego
ese ibyo bindira turabikojeje naze ngira ukumba nyine dufate nk'urugero nyine rero abantu baje gusiramura kubategura mbere ko basiramura none basanga mbagiye mu giturage wanyu sibyo ngiye kubibwira umuntu hano basanga bagiye mu giturage wanyu bari kwigisha abantu ati gukebwa ni byiza none sasa ugasanga ibyo ngibyo sobukwe wawe uri umugore niwe ujya ubikora ugasanga sobukwe nawe izo boro zo kanuni zamufasha ati uyu munsi barabikora tu none ukabona aje gukomanga niwe uri kubikora nabimukorera ati data bukwe ati nanamworohereza kurusha abandi baby what's wrong Basuzamurisha amakosa reze twiganirira ibindi niba tuzanyemo tuno tuntu zuko tuba abasaza bari kugira ngo byibura useke ugire gute gusa nizere ko abantu this is ni reality no ubuzima tutaba buri munsi ariko hari ibitaba mu muco wacu ibikise hari ibitaba ubwo se unsanze nko kwa muganga singo ahantu hora ari ngiye ufite gutegura mbere kujya muri surgery hari ikibazo se nye data bukwangaje singo n'urugero cyangwa nakabanya kaza agasanga mu cyumba ngiye ufite kumutegura ngiye ufite ushe wenda bafite kujya muri afite game cat lab nyine afite kujya mutima ufite gushevinga muri grown yiwe ufite kumukoresha umgo kwa ajya muri surgery yasubirayo kandi bamuschedule surgery yiwe ubwo se ntabwo akiri mutakaza kubyara ntabwo amubyaza si ibyo bibazo uko mbaza ngenda muganga I just had the fact of je ntabwo ndumuganga jewe ma atarite yanjye ndiyakera you too young for that niyo ni moya uri muto kugira amazi tumeze nk'ejo je ndikubwira skora papa yasobanutse man kandi ashaje ni papa inyira asobanutse wawe ndabizinda ndabisoje aragafite amazi tifunze ariko nyina ari ibintu twibaza bene twebwe sibyo nk'urubyiruko cyase na nk'ahantu twakuriye wanabitekereza nk'ubu nyine abantu baravuga ati nk'ubu ushobora kuvuga ati we nkora mu bakecuru bati ngo noza abakecuru muragata ntekereza ngo urajya bakuramo imyenda kera ngitangira ku kazi nagatangiye muri demire nkigrada high school nyine muri demire 17 nibwo nagrade high school none umanza mwiga nyine iyo mugiye gukora boarding test nyine ikizamini cya state kugira ubone license nyine ukibaza ko nyine ubone webaze kubona nyine mu vyambaye gusa no ukonyina ni bitebwo ariko once you get into it ni nabisanzwe kabisa bise ko umuntu naked ni ibintu birenze umuntu yambaye gusa hari uretse ngo hari kinja nibaza sibyo bibazo byutse ugasanga ako ni uri kwa pachika utarasara mu uzaje gusara mu gape kanuje no kubibigisha nyine baz ni isuku ya birabareba